Ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu aho uyu mugabo twahaye amazina ya barakagira avuga ko ngo yarasanzwe atuye mu murenge wa Jabano mu karere ka Gasabo ngo uyu mugabo w'umukire akaba yarasanzwe azi neza ko amusambanyiriza umugore ngariko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ngo umugore akaba yari yamusabye uruhushya amubwira ko ashaka kujya gusura iwabo Kicukiro ngariko azi neza ko afitanye gahunda n'uyu mukire bari basanzwe baryamana uyu mu kagari abwera mvura murenge ni jabana mudugudu ni rugo ubwo rero uyu mugore nari nsanzwe mukeka ariko akambwira ngo nzabande nshake gihamya bakanamubaza akambwira ati dore umugore wawe agiye hana avuga ni mwihorere nawe n'umuntu mukuru ambwiye ko ari mukuru nzabyibonera uyu munsi rero dore gihamya ni iyingiyi ndamubonye mubonana n'uwo mugabo bizashira banciyeho karuruma ndabakurikira n'imodoka yabo ngo wayifashe ndabakurikira mpaka hano bagiye no kwipimisha ku kavuriro kari hariyo hano bariyeri yari iri ku giti cy'inyoni wari ufite amakuru y'uko uyu mugore wawe asanzwe aryamanwa n'uyu mugabo nari nyafite ariko cyo nari nakabona ni gihamya ni gihamya amubaza kambwira ngo ngihorere ngo nzabyibonera niba ari byo yewe nshyiraho n'abandi bantu bamfasha bagumya kuyomeka imodoka b'inshuti zanjye ngira ngo wababonye abonye ko nari ngaragiwe ntabwo umuntu rega agaragirwa mu byiza gusa no mu bibi barakugaragira abonye ko bari benshi uyu mugore wawe kuri ubu ateye intambwe akagusaba imbabazi wamubabarira kereka zinsabiye hagati y'umuryango wa kwemera n'icyo nibyo yakoze kandi akavuga ko nta kintu azongera gukora uyu mugabo wari waje kuryamana n'umugore wawe aracyari mu cyumba ntabwo mbizi kuko n'uyu mugore ashobora kuba akiri mu cyumba kuko n'uyu mugore bamubonye asimbuka agiye gusimbuka hari inyuma babaramugaruye umugabo rero wenda kubera hano cyangwa iki ariko ashobora kuba akiri mu cyumba ko iyo abaciye hano amanuka baba bamubonye akaba bamucishije inyuma kuko ikigaragara ni abakiriya ubusanzwe mwari mubanye mute n'umugore wawe uyu mugore atarakora ntacyo yari atwaye ariko yagiye gukora mbona arahindutse akora ibijyanye n'iki yari umukozi wa MTN akora ibijyanye na mobile money mbona arahindutse umugore agenda ahinduka mbona gahunda zose mu rugo ntazubahiriza urugo aruharira abakozi yewe hamwe nagiye kwambona n'abana bagiye kurwara bwaki ngira amahirwe baba baradufungishije baturekera mu rugo abana banjye ndabakurikirana dore ko mfite n'abana batoya nuko mbona baragarutse batarwaye bwaki kandi batabuze icyo barya icyifuzo cyawe kuri iyi nshuro kuri uyu mugore wawe ni iki icyifuzo cyanjye nta kindi nk'umuntu waciwe inyuma azabana n'uwo mugabo bita niba ari gasipari bizashira urumva cyangwa se niwe we nyir'ubwite nyiri kubikorerwa niwe uzi nyiri kujya muri ibyo ngibyo buriya niwe wamunyuze nta kundi n'imbere y'amategeko kandi nzi ko nzabivuga nubwo kuvugana n'abaturage bitari byoroshye ariko bamwe mu bamotari bakurikiye imodoka y'uyu mukire kugeza aho yageze kuri aya macumbi aho yari agiye gukorera iki gikorwa n'uyu mugore badutangarije uko byagenze kwarakumira se nawe mvuga iki wa mugabo nyine ni ugushaka ugatanga izo nkwano n'ibiki byose ukavunika ukajya gushaka iposho umugore icyo aguhemba ni ukujya kugira ni ukujya gusambana hanze nyine nta kundi niba ariko baba baratangiye ari abakobwa ntabwo tubizi rero manze umugabo umwe atajya banyura niko navuga nicyo mibonaho nyine niyo mpamvu mvuga nti nakumiro kabisa hano turahageze nari ndi kumwe n'umugore umugabo w'uno mugore bashakanye yampamagaye maze kumpamagara ngo ninze ambwire angarambwira ngo ari hehe ndamubwira ndi Nyabugogo ati mfasha umugore wanjye ari kumwe na bizashira noneho ubwo ngubwo ndomeka mbasanga mu igaraje ruguru ry'imodoka ruguru haruguru ku mashyirahamwe nsanga niwo mugabo ari kumwe n'undi mumotari noneho ndebye imodoka kuko ndeba n'umugore nsanga nibyo ntangije kubabona nsanze ari byo ubwo turabomeka barasohoka mu mashyirahamwe nanjye ndabomeka ndi nyenyine uwo mugabo uwo mumotari noneho bahekanye n'undi mumotari niwe turi kumwe hano umugore binjira mu kavuriro kari hariya ku cy'inyoni bajyamo ubwo mbamiye umugabo we ati ngo hano binjira hano mu kavuriro ku cy'inyoni barongera imodoka irasohoka turabomeka tuza hano tuje hano turabomeka
tumenya ariko umujyango se nabasha kumenya aho binjiyemo none abasireveri basa nkaho babimenye umugabo w'umugore mitamuhe tumujya ahita ajya kuri police ajya kureba ribu ribu sinzi kunya musobanuye n'umba tayisanzwe sinzi aragaruka ubwo rero akimara kugaruka abasireveri barebye babona dusa nkaho twabimenye baba abasireveri bamusimbutse inyuma y'igipangu mubonye ko agiye gusata mitamusubizamo inyuma mitamusubizamo imbere ngezemo indani ubwo ngubwo umusekirite waho ashaka kudukubita ashatse kudukubita yavuga ati nudukubita ubuyobozi kumenya hano turabara gufunga nawe ngaso ngo umugore hari ubwo ari umwana ubwo bamuhisha inyuma inyuma kuko ni mwari ndani nago naharajya ari nyuma umutuzu nuko banze ko tugira aracyarimo none dore imodoka y'uwo mugabo w'umusambanane irasotse kandi umugabo ashaka kubona bakirimo nuko amakuru ngewe na yiriye somo nk'abagabo ibi ngibi biduhaye isomo nko kuba gushaka uwashakaye n'umuntu akaguca inyuma yamara kuguca inyuma kandi nawe buri yiciye umugore wawe inyuma ubushebeje umugore wawe yuri umuntu w'umugabo nawe ukajya gusambana uri mugenzi wanjye uri inshuti yanjye cyangwa se uzi ku rugo kuntu wubatse urugo nawe wubatse urugo ukajya ashaka gusenya urugo rw'umuntu uwundi w'umugabo icyo gihe umaze kubimenya iyo umaze kubimenya nk'umuntu w'umugabo nawe urumva ufite igisebo ahubwo numva yuko hanumva habaye amategeko y'umuntu wafashwe asambana sinzi ukuntu itegeko ribikurikiza bakaba babahana nibura cyangwa se nimba batandukanya n'umuntu batandukanya nicyo kintu nazi ntarabasha kumenya iryo tegeko ariko nk'amwe b'abanyamakuru muba mubizi mubisobanukiwe uyu mugabo se asanzwe ataturanye n'uyu mugore uyu mugabo w'umusambana niwe baraturanye ni abaturanyi bose basa nk'abegeranye umwe aca imbere yiwe ku irembo n'undi imbere yiwe ku irembo baregeranye n'abaturanyi n'abavandimwe bari basanganywe mbese n'abaturanyi batuye muri karitsiye imwe bita mu makaho mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo baraturanye ni ukuvuga ngo rero umugabo w'umugore ufashwe isambana umugabo yari yagiye ku kazi agiye kuko akorera ku gisozi acuruza imyenda arangije abakora ko basa nk'aho bayabikekagaho abaramamagaye ngo uri hehe umugore akora ko we yari yavuze ngo yari yaramutse amubwira ngo arajya iwabo mu rugo ngo Kicukiro ngo arajya gusura nyina sinzi arangije uwo mugabo nawe agenda umugore ahita amanuka agiye mu kazi abakubitanye na wa mugabo asanzwe akeka ko aryamana n'umugore we arangije ntiyajya ku kazi arabaneka yamamagaye nyuma ari kumwe n'undi mumotari ngo ninza nanjye ndebe mufashe serivisi ngo mwereke ngo arebe ibintu ukuntu bimeze kuko dusanga nibyo ariko noneho yahamagaye imiryango y'iwabo kuko bigeze kubipfaho abikeka atari yakamwifatiye yahamagaye imiryango y'iwabo ahamagara nyina w'umukobwa aramubwira ngo ari ku kazi ngo ntabwo abona gityo ahamagara umusaza we aramubwira ngo ari buze na n'ubu tugeze n'ubu batari baza kandi yari yarabibabwiyeho bavuga ati bazamwereke igihanga we yagira ngo abereke koko amwifatiye none aramwifatiye birabona yuko n'imodoka bayikikishije ariko baracyari bya byose baracyarimo hano bamwe mu babyeyi bashungereye bavuga ko ibi bidakwiye ngo kubera yuko ubusambanyi nk'ubu busenya ingo ndetse bikaba n'intandaro za hato na hato abato bo ngo ntibashobora kuzashaka abagore ngo batazahura n'ikibazo cyo gukena ngo abifite bakabasenyera ingo ibintu ntabwo ari byiza ku bantu babana bakwiye kumvikana noneho umwe ntaca undi inyuma iyo byagenze gutyo n'abana babo baba bari kubatoza uburere bubi ibyo ntabwo ari byo ubuyobozi bukwiye kugira ikintu bubakorera gifatika ese uyu muco w'ubusambanyi waje uteye mu bihe byanyu nubwo wahozeho mubona biterwa n'iki kugira ngo abagore bafate umwanzuro wo guca abagabo babo inyuma njye mbona ari satani yateye mu ngo ubundi mu ngo harimo ibintu bibi byinshi agasuzuguro ko kutubaha abagabo no n'abagore n'abagabo ntabwo bubaha abagore iyo bigenze gutyo rero umwaca inyuma y'undi ugasanga ntabwo ari byiza nkatwe tukira urubyiruko urabona ko turi kwerekeza mu myaka yo kujya gushaka abagore nkatwe tutarashaka tuzabigira gute ubona bari kuduca inyuma hakiri kare kandi ubona ko ibintu byo gucana inyuma ari ugufuhira buri wese nk'uwo mwabanye kugira ngo murebe ko hari icyo mwazageraho ubwo ngubwo umugore ngomba kumwihorera ngiye nkashaka ukundi nzajya nibeshaho kubera ko ntabwo najya rwose kwirirwa nshaka umugore uzajya unca inyuma none naba nagiye gushaka iposho nkasanga yigendeye ubwo ngubwo nje ibyo si ibibazo
Uyu mukire nyuma yuko yabonye ko umugambi yateguye utagezweho yahisemo kwifungirana mu cyumba. Uyu mugore bashaka uburyo bamutorokesha urupangu rw'aya marogi biranga bibi by'ubusa umugabo we amuta mu mvuto. Uyu mukire niko guhamagara umukanishi araza kuri aya marogi yatsa imodoka y'uyu mukire ubundi ayisohora bwangu. Nka kimwe mu kimenyetso cyo gusibanganya ibyari bigiye kubera aha ubundi afumyamo arigendera. Ku ruhande rw'uyu mugore yavuze ko icyatumye aca umugabo w'inyuma adashaka kugitangaza ngo ahubwo azakivugira mu rukiko nibiba ngombwa. BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, ndindahiro Valence Papi.